hashize iminsi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ahacaracara amafoto n'amashusho bigaragaza ahahoze hubatse hotel ya Bamporiki Edouard ni Nyungwe Hotel ni hara mu karere ka Kicukiro hari gusengwa n'amashusho benshi bibajije bati ese ahahoze hotel ya Bamporiki uyu wahoze muri guverinoma y'u Rwanda yari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco kubera iki hari gusengwa byagenze bite twashatse rero kumenya byinshi dukurikirana iby'iki kibazo ari nabyo tugiye gusesengura muri iki kiganiro tubigimuzi cy'uyu munsi ntabwo ndi njyenyine mu kiganiro ndi kumwe na mugenzi wanjye ugiye kudufasha gusesengura iyi ngingo wanakurikiranye byimbitse ibijyanye n'iki kibazo imiterere yacyo ugize neza Désiré ngo ahikaze mu kiganiro akoze cyane duhise dutangira benshi babonye amashusho ya hoteli hahoze hubatse hoteli ya Bamporiki Edouard umunsi afungiye imageragere aho ari kurangiriza igihano cye cy'imyaka itanu yakatiwe n'urukiko rukuru bahita bibaza bati kubera iki hari gusengwa ariko umuntu utarabimenye cyangwa se utarabikurikiranye yavuga ati ni inzu ya Bamporiki bari gusenya mbere na mbere yuko twinjira muri byinshi kubera iki ubundi koko hasenywe hasenywe kubwo kutubahiriza amategeko agenga imiturire y'umujyi wa Kigali wabigarutseho n'amashusho yagaragaye ejo ku mbuga nkoranyambaga abantu babona abantu kwa Bamporiki hari gusenywa abantu batangira batekereza ibintu byinshi ugafunze yatangiye gusenyirwa cyakoze ntabwo uko wabitekerezaga byari byo yego harasenywaga nubwo ataramazuye nyirizina yasenywaga ariko iwe hari gusenywa ni ikibazo gituruka mu 2022 ubwo Bamporiki nyine yafungwaga cyangwa yagaragaragaho ibyaha bya ruswa agikekwa mu ndakeka ni mu kwa gatanu mu 2022 Ribu yavuze ko urwego rw'ubugenzacyaha Ribu rwagaragaje ko Bamporiki agomba ku mpamvu z'iperereza agomba kuba ari atarenga imbago ziwe z'urugo rwe ego kubera ko urabyumva yari avanywe no ku kazi cyane umuntu atangiye kugira niko nakeka krize z'amafaranga nk'umuntu nyine wari ufite imitungo ukeneye ufite itungo wa mugani w'abanyarwanda reka kugoboka yatekereje uburyo bwo gutangira bwo kugurisha imwe mu mitungo yari afite hari umushoramari rero ufite uruganda rwitwa Success 2 rucuruza ibinyobwa muri Zimbabwe na Zambia n'umunyarwanda arazwi yitwa Ndayishimiye Fabien cyagiye ageze mu Rwanda ibintu biri ku uwo mugabo nyine ari mu bibazo yumva ibibazo afite yumva ko nyine amakuru ashaka kugurisha n'uwo mu mushoramari afite gahunda yo gutangiza business i Kigali akimara kugera mu Rwanda avuganye na Bamporiki yumva ashaka kugura iriya nzu muribuka ko yari hoteli Nyungwe baraganira barahuza aragura agura iyo nzu yose kubera ko iyo iriya nzu buriya icyo abantu batamenye yari irimo umwenda Bamporiki yarafashe umwenda iriya nzu yarafashwe nka ingwate yes ingwate miliyoni twamenye ko ari miliyoni zirenga ijana yari afite umwenda banki irayifatira urumva nk'inzu yari iri muri banki yari ingwate kugurisha byagomba kugira ngo banki banze yishyurwe nibisanzwe iyo umuntu agiye kugura ikintu umutungo inzu imodoka byaratanzwe ingwate niba ngo babanza kubikura mu ifatira kuko biba byarafatiye kugira ngo ugurishe rero ubanza gukemura ibibazo bya niko byagenze yarishyuye uyu mushoramari witwa Ndayishimiye arishyura ya amafaranga Bamporiki yarabereyemo banki birarangira ibintu byose birarangira Bamporiki amafaranga asigaye icyo gihe buriya ni na Bamporiki wisinyiye kuri ayo masezerano kuko yarariwe atarajyanwa muri gereza nubwo yari amaze kugurisha ariko bagomba gutegereza icyo urukiko ruzagena
nibiki wenda umva umuntu hamwe hari ibintu by'amahazaba asabwa nibiki mitungo ye iraho barategereza ku rubanza rurangira rukagira itegeko ubwo kugira ngo byumvikane neza hotel yahoze ari abantu hari iki yagurishijwe atarafungwa eh yagurishijwe atarafungwa ataragera muri gereza ariko icyo gihe ntabwo ari yemerewe kurenga imbago z'urugukiranwa ari gukurikiranwa n'inzego z'ubugenza cyaha byararangiye urubanza ruracibwa bibitegeko aho babantu babonye ko bamporiki yajyanwe muri gereza nyine hamwe n'ibyaha biba ngombwa ko ubwo nyine ubutaka bwari bwaraguzwe biba ngombwa ko n'inzu byose biba ngombwa ko habaho noneho ibindi indi process yo kuvuga ngo bajye guhinduza kuko umutungo gukora guhererekanya ubutaka bukava kuri bamporiki bukajya kuri Fabien wari wabunguze amakuru akimara kumenyekana buriya hari abamporiki ntabwo cyari kibanze kimwe igihe twamenye ko byari ibanze bigera no muri bine kuko bamporiki agenda akagurira umuntu umwe akongera akagurira undi gutyo amakuru atangiye kumenyekana ko amaze kugurisha amakuru yamenyekanye nyine abantu batangira gutekereza ibintu byinshi atangiye kwikuraho umutungo we n'ibiki umutungo uhita utambamirwa mu bushinjacyaha bugaragaza ko umutungo w'abamporiki wose utambamiwe cyagize ibibazo bitegeka ko agomba kwishyura ihazabu ya miliyoni 30 ko ariho abantu bakomeza kugira ngo nyine ibikorwa by'uwo mushoramari bikomeze iyo miliyoni yarazishyuye uwo mushoramari miliyoni 30 arazishyura birarangira noneho bisaba ko nyine akomeza kugira ngo yubake imvuga ku bintu byaga birangiye izo miliyoni 30 ngira ngo zifitanye isano n'urubanza n'ubundi yaramaze gutsindwa urukiko rwategetse ko afungwa imyaka 5 ariko agatanga ni hazabu ya miliyoni 30 ngira ngo nizo n'ubundi zivugwa zatumye iyo mitungo itambamirwa yego iyo mitungo ibiri itambamirwa gutyo umushoramari rero we mbere ho gato umwumva yarageze mu Rwanda ashaka gufata yanzu irimo ya hoteli yari hoteli akayikoramo ivuriro nakubwiye ko ikigo cye cyari cyitwa Success 2 none ashaka gukora ivuriro ryitwa Success Medical Center ivuriro rimwe rigezweho rifite ibikoresho byose kuko uyu munsi ibikoresho byamaze kuhagera byinshi zimwe za imashini za MRI n'ibiki byose byamaze kuhagera yashaka kugira ngo akore ahangane n'ibibazo nyine bibangamiye urwego rw'ubuzima mu Rwanda kuko aganira na igihe yatubwiye ko yageze muri Suwede bakamubwira ko nta mugore ugipfa abyara bitewe wenda n'urwego rw'ubuzima bwa ruri hasi avuga ati ni gute naba mfite abakozi impemba 400 nkagira ibikorwa muri Zambia na Zimbabwe mu mahanga hatari iwacu hari ibyo ngomba gukora avuga ati naza mu Rwanda ngashora imari ubwo nyine yashaka guhindura hari akahakora ivuriro rigezweho kuko hoteli akayihindura ivuriro rigezweho nk'uko bivuga ubwo ni ibikorwa by'ubuvuzi yagombaga kuhakorera imashini zaraje ambulance zirahari ibikoresho byinshi birahari kuko akubwira ko kugeza uyu munsi ibyo bikoresho amaze kubitangaho miliyoni 350 zirenga bijyamyeho bitari gukoreshwa bikongera kuri amafaranga yaguze ubutaka kuko we bigaragara ko kubwira ngo iri rashoramari ryaharariza bari hagaze agaciro ka miliyari 2 kugira ngo tubyumve neza uyu Fabien ndashimiye yaguze yari hoteli ya bamporiki kugira ngo ahubake ayihindure imivurire akorere ishoramari mu Rwanda ariko mu rwego rw'ubuvuzi hanyuma rero arahagura watubwiye uburyo yishyuye na ni hazabu bamporiki yari yaraciwe miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda tugeze noneho kuri aya mashusho yagaragaye amashusho yagaragaye hari hoteli hari gusenywa abantu bakibaza ngo byagenze bite kugira ngo noneho uwo waguze yisanga ari gusenyerwa nkuko iyo ugiye gutangiza ikigo cy'ubuzima cyangwa n'iki n'indi nyubako mu Rwanda hari amategeko ugomba kugenderaho amategeko ugomba kubahiriza ku buzima noneho ni ikintu kirenze ibindi byose kuko ni amagara y'abantu
yegereye inzego z'ubuzima zimwereka ibigomba gukorwa zimwereka ko agomba kwagura inzu agomba kuvugurura uko hoteli yari imeze nabwo akabikora mu buryo bwa kiganga nyine amazu akaba ari ayo kwa muganga atameze nk'ayo muri hoteli ubwo birumvikana ko yagombaga kuvugurura iyo nzu akanongeraho asabwa no kongeraho ibyumba hanze bigera ku 9 ari gukurikora ko yakurikiranaga izo yakurikiranaga iyo process yo kugira ngo abone ubwo butaka yubake byose nyine kuko ntabwo wemerewe kuvugurura nta byangombwa ufite byaratinze agwa mu makosa we yemera avugurura iyo nzu atabisabye kuko agaragaza ko yari yarafashwe ni n'ubukonje bizwi nka humidité muri igifaransa kandi ngo inzu bayibamo akavuga ati subwi nguyeho byagenda gute arayivugurura no hanze araryoherwa gukomeza kubaka bya byumba bigeraho byo yatangiye kubaka yatangiye kuvugurura nuvuga ngo yaravugururaga ariko hari ibyumba yagombaga no kongeraho hanze ariko abikora nta byangombwa atasabye ibyangombwa byo kubaka ngira ngo ni ibintu bihabanye n'amategeko n'ubundi agenga imyubakire by'umwe ariko mu bijyanye no kubahiriza igishushanyo mbonera cy'umugi ntabwo watekereza ko umuntu yakubaka adafite icyangombwa yego ni namakosa yakoze nawe akabyemera kuko umujyi wa Kigali ukimara kumenya ko yatangiye kubaka yakoze ubugenzuzi urahagera usanga ari kubaka mu buryo butemewe n'amategeko usanga hari nibindi bamubwiye ko ari kubaka nta ruhushya ariko ninza ari kubaka hari uburyo zitubahirije amateka agenga imiturire mu mujyi wa Kigali nabonye umujyi wa Kigali kuri Twitter wandika ngo basanzeho ibyo byo bahari ngo yubakiye no kubyobo birumvikana ko bishobora guteza ibibazo ubuzima bw'abantu kuwa gatatu mutarama 2024 umujyi wa Kigali wandikiye uyu ndayishimiye wa mushoramari nakubwiye uramubwira ko agomba guhagarara kubaka agatangira gushaka ibyangombwa n'inzu yaramaze kubaka zose akazisenyera bitaba ibyo mu minsi 3 yaraboneye ubwo butumwa bitaba ibyo umujyi wa Kigali ukahazana abakozi bawo bakahasenya noneho uwo ndayishimiye akaba ari we wishyura ya mafaranga ni bisanzwe ngira ngo n'ubundi umuntu wese wubatse nta byangombwa amusaba guhagarika imirimo agasenya hanyuma atabikora bakaza bakamusenyera akishyura amafaranga y'abasenye bya bintu byiwe ngira ngo aho ngaho nta kosa riri mu mujyi wa Kigali wakoze ni ibiteganywa n'amategeko bagombaga gusenya kuko ari babwiye ko mu minsi 3 bagomba kuba basenye yagezeho batarasenya baza kubyisenyera nta kosa mu mujyi wa Kigali ufite ese kubera iki yubatse nta byangombwa mu mujyi wa Kigali ni byuje uzanye ishoramari ariko kandi ugomba no gukurikiza amategeko kubera iki yubatse nta byangombwa byatumye nyine yisanga agiye gusenya iyo muganiriye akubwira ko yatangiye kuvugurura iyo nzu kuko ashobora kuba wenda ishobora kubagwaho no kuvura iyo humidité nabyanye nakubwiye byo gutegereza kuvuga ati imari yanjye iri guhomba atangira kubaka nta byangombwa afite amakosa yemera arayemera akavuga ati nta kundi byangombwa kugenda nyine nuko akimara gufata kubona iyo baruwa agatekereza miliyoni 20 kuko amadolari yamaze izo nzu kuzitakazeho amadolari 20 amadolari 20 ubwo ni nka miliyoni 20 zirenga z'amanyarwanda avuga ati yandikiye umujyi wa Kigali arabubaza ati niba nta bindi byashoboka badasenye kugira ngo amafaranga yamaze gutanga adapfa ubusa wenda ku rundi ruhande niba umujyi wa Kigali ugaragaza ko n'inzu yari ari kubaka zitujuje ubuziranenge bitewe na bya byobo byagaragaye zishobora guteza akaga ntabwo babanje nyine kumwereka wenda igishushanyo mbona giteganya ibi ngibi birashoboka ko wenda gusaba ko batari gusenya bitari gukunda cyane ko atari yasabye icyangombwa nabwo abantu baribaza nirihe banga cyangwa ni ikihe kibazo cyatumye uyu mushoramari ajya kubaka nta cyangombwa hanyuma kubona ko yubatse nta cyangombwa umujyi wa Kigali ukaza kumusenyera ndatekereza ko nabyo hari ikindi gihombo byageze gute byamuteye urumaze kutubwira miliyoni zirenga 20 yashoye kubera iki ni icyo kibazo cyari cyaje mu ise kuko yari yamaze kugura ahantu ibyangombwa yabibonye se simbizi niba ibyangombwa by'ubutaka yari yabifite ku buryo atasaba kuba yakubaka cyangwa kuba yavugurura urumva yubatse nyine kuko kugira ngo abone ibyangombwa byo kubaka cyangwa kuvugurura bisaba ko wa mutungo watambamiwe
uvanwa nyine mwitambamirwa noneho ubushinjacyaha bukagaragariza ikigo cy'igihugu cy'ubutaka cyangwa inzego zishinzwe ubutaka ko nta butaka nta kibazo bufite umuntu akabona icyangombwa icyo cyangombwa kugeza uyu munsi ntacyarabona kuko ubutaka buracyatambamwe ibintu avuga ati ndetse niki nakora iki kugira ngo ubutaka buvanwe mwitambamirwa bukureho bukurwe ibyo byasha byose n'icyo nakora byose kuko nge niteguye kugikora nkaba nakubaka mu buryo busanzwe ariko ubwo ukiraho niba nkumva neza yishyuye ya hazabu yaciwe abamuri cyategetswe n'urukiko miliyoni 30 kuko ari nazo zayizatumye umutungo utambamirwa ariko na n'ubu racyatambamwe n'uwa ngo ntabwo urakurwa mwitambamirwa aho ngaho byaba ari ikibazo ni ikibazo gikomeye cyane abantu we ubwe agomeje kwibaza akavuga ati se ni iki nabana rakoze niba imitungo ya bamuri iki akagubira ati bamuri gashobora kuba afite n'indi mitungo niba yifata ariko uyu wanje kura ko bambwiraga ko igituma utambamirwa ruko ayo mafaranga narayishyuye akajya ajyayo akajya kubushinjacyaha bakamubwira ngo turaza kubikora ariko ngo ntihagire ikintu bamufasha kugira ngo ubutaka bube nyine bube bwigenga nta cyasha bufite kugeza uyu munsi ikigaragaza ko nubwo yemera ayo makosa ariko avuga ko ibyinshi yabitewe nuko ngo nyine imari ye iri kwangirika afite amafaranga ngo amugiye kumara imyaka ibiri izo miliyoni zitunguka birumvikana umuntu washoye imari ntekereza ko niriya hoteli yamuhenze yayiguze amafaranga ntekereza ko atari makeya ushobora gusanga yaratwaye hafi miliyoni zirenga kuri miliyari wenda y'amanyarwanda bitewe n'ibimaze gukorwa n'ibyo ari gukora n'ibyo bikoresho wavuze ari kuzana ntekereza ko kuba yabona nawe iyo tambamirwa arivuyeho cyane ko n'umwenda wavuyemo byaba ari ibintu byiza ariko kubaka byo udafite icyangombwa urumva ko kugeza uyu munsi uyu mushoramari agaragaza ko yakoze amakosa arayemera n'izo ngaruka zose za miliyoni 20 zirenga yamaze gutanga arabyumva cyane akubwira ko nta kundi byagomba kugenda nyine yakoze amakosa ni wa mugabo wemera ikosa arabyemera ikibazo arasaba ati ese niki kibura kugira ngo ubutaka bube bwa cyangwa izi nzu iyi mitungo yamaze kugurwa na bamporiki kuko uyu munsi kugeza uyu munsi biracyanditswe kuri bamporiki ati kugira ngo ihererekana rikunde none nange mbe nabona uko na komeza ishoramari ni ibintu ari kugaragaza ko ubunasa nk'uwatengushywe akerekana ko imbaraga yatakaje kuva hanze akaza guteza igihugu cye imbere akavuga ati niba ni ishoramari rizatanga ubuvuzi ariko rizatanga n'akazi ku bantu benshi akubwira ko afite abakozi 400 muri Zimbabwe na Zambia bakora atari abafite akazi ka burundu nyine abandi bakora banyakabyizi ukisangagira muri 500 kuko niba ari abanyakabyizi hari n'abakora bafite amakontara ahoraho akakureka ko ayo mafaranga ni menshi atanga ashaka kugira ngo ayazane yungure abantu b'abanyarwanda ni ibintu abantu twese n'umukuru w'igihugu n'abantu muze mujye guhaha ariko muzi ibyo ko mufite iwanyu muze kuwashora imari niko bigaragaza kuvuga ati nuko ari iwacu niyo mpamvu nkomeje guhangana ariko atari iwacu nakabaye nagiye gushora ahandi mbese yarananijwe kubwe akubwira ati ngewe nkomeje kunanizwa narananijwe sinzi ikibazo gihari hari ingingo nari mbonyeho zijyanye no gukuraho itambamirwa umuntu ugiye gukurirwaho itambamirwa burya asabwa hari icyemezo cy'urukiko ruba rwarategetse n'ubundi ko umutungo utambamirwa akiriho kashe mpuruza gitegeka ivanwaho ry'itambamirwa ngira ngo iryo ingiryo iryo ryabonetse biba byoroshye kubona icyangombwa hanyuma harimo ingingo ivuga ngo umubitsi w'inyandiko mpamo z'ubutaka iyo amaze kubona impamvu impande zombi zivana itambamirwa ryatanzwe iyo bigaragaye ko ritagifite ishingiro icyo gihe arikuraho itambamirwa ikuraho ntekereza ko wenda naheho gukurikirana ariko n'inzego zikamufasha kugira ngo iryo tambamirwa rivanweho niba koko yarishyuye amafaranga avuga yari yatumye umutungo utambamirwa ndumva nta mpamvu yuko wakabaye ugitambamirwa kandi ibyo basabwaga ku ruhande rwabo barabikoze ibyo byose akureka ko yabyishyuye akakureka ko yishyuye igihembo cy'umwavoka ariko nabyita miliyoni 1.5 we tuganire yavuga ngo ni umuhesha w'inkiko niko yabyitaga akavuga ko ibyo byose yabyishyuye izo miliyoni 30 yazishyuye yiteguye ndetse no
kufasha mu bindi byose byasabwa kugira ngo ubwo butaka buvane mu itambamirwa kuko ubu ntago cyarwa mu mutungo y'abamporiki amafaranga yari yakoreshejwe nuko yari yamaze cyangwa umugore we bara yakoresheje umutungo nuwe akavuga ko itambamirwa yamaze rikunze ku kigo cy'igihugu cy'ubutaka nako kanya bahita mu icyemezo akareka guhora aragongana n'umujyi wa Kigali bya hato na hato ngo ari kubaka kubera ko atujuje ibyangombwa. Biranumvikana umuntu maze hafi urumva uyu mwaka ugiye kuba wa kabiri 2022 2024 ufite umutungo wa miliyari utari kubyaza umusaruro ni kindi kintu kigukoma mu nkokora. Hanyuma turi kugana ku musozo abantu babonye inzu zisenywa nubwo wenda batari bazi ko zitakiriza abamporiki babisa babihuza no kuba abamporiki afunzwe bati se umutungo we urasenywe kuko afunzwe kuki abantu babihuje mu rugo kiganira nawe nkigera kuri tere hari inzu yubatse ni mu murenge wa Kanombe mu kagari ka Busanza umudugudu wa Radari abazi akagari ka Kicukiro bahise bahumva neza icyambere yahise angezaho aravuga ati nabonye ibintu ku mbuga nkoranyambaga nabonye ahantu abantu benshi batangira kubihuza na bamporiki ati bamporiki nta cyaha afite takosa ahuriye nabyo umutungo suwe ni ngiyewe wakoze amakosa ni nanjye uri gusiragira mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo mpabwe uburenganzira bwo kubaka no kugira ute agaragaza ko nta hantu na hato bihuriye ntekereza ko impamvu abantu bari kubizanamo bamporiki ni umuntu wari ukomeye muri guverinoma y'u Rwanda ni umuntu wari umaze kubaka izina mu bintu byinshi bitandukanye umuntu wese ugira icyo ahuza na bamporiki gita kizamuka kushyiramo ibyo zina bamporiki ufungiwe ibyaha yakoze noneho byongeye benshi bari bazi ko ari iziwe abantu benshi bari bazi ko ari we uko kugurishwa ko ntabwo ntibyagaragajwe cyane kubihuza urabyumva ariko yashyizeho umuco aravuga ati ntabwo ntaho bihuriye abantu bataye mushyiriraho ngo bumve ko yangurishije mu makosa yumve ko ibintu byose byagenze neza ikibazo afite ni amakosa yemera ubwe n'abantu bari kugenda bakabona bari ku braminga cyangwa bari kugira umujyi wa Kigali bati ntabwo ari byo bagomba gukoresha umutima nama izo nzu ni itegeko umuntu wubahirije itegeko nta kindi abasabwa ni amakosa yemera umujyi wa Kigali wamusenyeye uri mu kuri ariko akarenga akavuga ati yego nakoze amakosa ndabyemera ariko byinshi biterwa n'uko maze igihe kirekire imari yanjye iryamye ntayicuruza ntunguka ndi umushoramari nubwo ari ubuzima ariko nanjye nashakaga kunguka ari igihugu kiri guhomba abantu batari kubona akazi nabo bari guhomba nanjye ubwanjye ndi guhomba nimumfashe ubushinjacyaha kuko ngo nibwo bwatambamiye uwo mutungo bugaragaze ikimura kugira ngo uwo mutungo w'abamporiki utari n'uw'abamporiki kuko imitungo yose ngo irafatiriwe uwo mutungo iyo nzu impamvu igifatiriwe kandi ibyo yasabwaga byose byarakozwe ariko bamuha icyizere bamubwira ko niba yarabikoze byose bazabikora bikabahora muri uzagaruke akakwereka ko iyo uzagaruke imaze kumurambira kuba afite amafaranga angana gutyo nta kintu ayungukamo kandi yagakwiye kuba ari kunguka byumvikana hakenewe gukurwaho itambamirwa ariko kandi nawe ntekereza ko agomba noneho kugana inzira yemewe yo gusaba icyangombwa cyo kubaka cyangwa kuvugurura kugira ngo umujyi wa Kigali utazongera kumusenyera ejo n'ejo bundi akaba yakongera kugwa mu bihombo niba yarahombye miliyoni 25 yaramaze gukoresha mu kubaka no kuvugurura aho ngaho ejo yongeye akabikora n'ubundi yahomba izindi ntekereza ko nawe izo process cyangwa izo nzira yazitangiye ari kubyumva yabyumvise neza iyo mu budget se warazitangiye gusaba icyangombwa akubwira ko gusaba icyangombwa aka kanya ntacyo byabivuze mu gihe utaka bugitambamiwe akavuga ko urufunguzo rwa byose ruzava aho hantu cyakora yemera ko ibyo bintu atazabisubira akavuga ko abantu bamufasha ati hari naho yageze arambwira ati ese niba bigaragara ko iri vuro ridashoboka hano bikaba bitashoboka niwambwira ibikoresho mbisubize aho nshora imari yanjye mbigurishe mbisubizeyo hano mpashyire hoteli nkuko yari isanzwe hoteli ikomeze ati impamvu tuteganya kubaka nuko nashaka gukora ubundi shoramari ritandukanye n'iryari rihari ariko nibareke niwambwire niba bitakunda ko ivuro ryahashyirwa none ngiye nkomeza hoteli nk'ibisanzwe ntekereza ko nta mpamvu yatuma ivuriro ryo ritashyirwaho ubwo wenda yasaba ko iryo tambamirwa rivaho hanyuma umutungo ukajya mu maboko ye nk'uko yawuguze hanyuma agakurikiza amabwiriza agenga nyine imyubakire niba ari ivuriro bagiye kubaka bakamwereka ibisabwa umujyi wa Kigali ukamwereka ibisabwa
akubaka nicyo cyango nicyo gisaba urufunguzo rwose abantu babyumve neza ruri kuri iyo tambamirwa nandicyo kirakurikiraho kugira ngo arebe ko bamufasha urumva no umushoramari fite urukundo nabyita karugo igihugu kuko gufata gutekereza yaragiye arashabika ariko aravuga ati reka imari yange itangire yungure abanyarwanda muri rusange nicyo ubundi niko ibintu byagenze naho ibindi byo kuvuga ngo umujyi wa Kigali wasenye ngo uri mu makosa oya umujyi wa Kigali nturi mu makosa ikindi bankora iki sinzuze abantu bari kuzihuza nawe yambwira ngo umugabo ati bamba bari rwose abantu ntago hano hakiri kwa bamuri iki ni wanje ubwo bahite kwandayiza mu mazu yandayisaba okuvuga nako yandayishimiye okuyita mazu ya bamuri iki Edward birumvikana ariko nyine abantu kugira ngo bizabavemo bizafata igihe reka dusoreza hangaha ubwo twizere ko inzego zitandukanye ziri buze kumufasha kugira ngo iki kibazo gishakirwe umuti iryo tambamirwa riveho ndetse nawe nyine ajye yubahiriza amabwiriza agenga imyubakire mu gihe agiye kugira icyo yubaka icyangombwa ntekereza ko ibyangombwa byo biratangwa mu mujyi wa Kigali ku muntu nk'uyu nguyu noneho uzanyishora mari nk'iri rigari mu rwego rw'ubuvuzi reka gushimire cyane Desire igize neza wakoze cyane koze cyane nawe.